subscribe. All mining update. Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mu mukurikiye channel yacu All Mining Update. Ibasuhuza ni Samsoning bisanzwe. Rero ikituzanye muri iyi video tugiye kuvuga kuri mining ya biravu nkuko muri kubona tuyirimo. Iyi mining ya biravu nkuko mwese mubizi twamaze gukora mining byararangiye. Mining ubu umuntu utara mininze ku buntu nta zindi azongera kubona byararangiye. Rero mbere muri buka ko twakandaga hano muri tap tu yani biravu murabyibuka twakandagamo ukagukoze mining bakakubwira ngo thank you my love, ariko ubu bari kukwandikira ngo reward distribution completed, no kuvuga ngo izo twebwe twari twaremerewe zararangiye. Rero kituzanye muri iyi video kurikira kugira ngo wumve icyo ukwiriye kumenya ugiye gukora muri kino gihe wo kuri kora wakoze mining ya biravu. Menya ibyo ugiye gukora vava byihuse, menya nibyo ugomba kwitaho muri kino gihe, n'amakuru ahari uyamenye kugira ngo ibintu ubimenye neza cyane. Tudatinze rero mbere na mbere katwiherere ku kintu kirekeranye na wallet. Yes, wallet ni ukuvuga ngo abantu benshi urajya kurukura umuntu araza akakubaza ngo nimbikura biravu zanjye zirajya hehe, reka meraho ngaho. Biravu zawe menya ngo na handi hantu ziri bujye, ziraguma muri app yawe ya mining ya biravu ariko zijye muri wallet. Ati wallet iri hehe rero? Wallet imbere na mbere murareba hano hasi hari home, hari swap, hari wallet team na statistic. Nkuko mubibona rero iri jambo ngo wallet niho wallet yawe iba iri. Nuvanga ikoze withdraw niho zazindi zawe ziza. Icyo kintu mujye mucyumva neza. Nuvanga hano bakwereka wallet yawe, nuvanga barakwereka ngo harimo BFIC ugomba kuba ufiteho winda kwa nuzo se ugomba kuba ufiteho amount ya BFIC cyangwa se nayo harimo biravu nkuko tugomba kuba tuyifite. Ni ukuvuga ngo ukoze withdraw ukayisoza dore biravu zawe ziza hano, urareba ko hari zero ni ukuvuga ngo ntacyo na kimwe kirimo. Murareba hariho na wallet ya USDT, murabona ko ni ukuvuga ngo mfite USDT hano nazohereza kuri Binance cyangwa nkazishyiraye cyangwa se nkazikura muri Binance cyangwa mu yindi exchange nkazizana hano biremewe. Murabona harimo na BNB USDB, I mean nuvanga murabona harimo na BNB cyangwa se ya coin ya Binance, nuvanga ubaye ufite coin za Binance BNB wemerewe kuzizanamo hano. Nuvanga hona nibeshye murareba harimo USDT. Iyi USDT rero ni USDT dusanzwe tuzi, iyi ngiyi igurishwa wagura nanjye nkagura cyangwa nkagurisha, iyi ngiyi iri kuri Binance waba uri kuri Binance cyangwa se kuri OKX n'izindi exchange wemerewe kuba wazibikuza tayari ukazizana hano cyangwa se ukazohereza ukazigarura hano. Na BNB murayizi ko ari coin ya Binance, noneho iyi USDB ni coin nayo ifatanyije na biravu. Ni ukuvuga ngo aba banyiru n'umushinga izi coin uko ari eshatu, yaba ari BFIC, yaba ari Birovu, yaba na USDB, ni coin bafashe bahuriza hamwe muri wallet imwe kugira ngo ujye uzikenera zose kugira ngo biravu izagira agaciro. Nuvuga ngo ubutuvugana BFIC murabureba agaciro iriho dunga kahano BFIC price, ndakeka mwese muri kukibona igiciro aho kiri. Nuvuga ngo ubutuvugana ndi ku madorari 18 imwe, abantu barazimaye ninze butwegwe nyine byararangiye, wowe utarayimaye ninze nuko amahirwe ufite nuko wamenye biravu. Akindi mugomba kumenya dore price ya biravu yacu ubutuvuganiriho dore ngiyi. Nkuko rero mumenyereye ko mining iyo yararangiye yamaze guhagarara byararangiye nta kindi kintu tugikeneye. Ikintu kiriho rero menya ngo igihe umaze gukora withdraw wayisoje na handi hantu ko yini zawe zijya hangaha cyangwa se muri iyi wallet. Ikindi kintu ugomba kumenya gukora mining ya biravu rero ugiye kumenya uburyo cyo kubikuruzwa bikorwa, ni ukuvuga ngo ugifungura application yawe gutya mbere na mbere kanda hano kuri wallet nk'ibisanzwe nk'uko mbibabwiye. Menya ngo iki kintu cyumve ni ikintu cy'ingenzi ugomba kumenya. Menya ngo mfiteho BFIC, mfiteho USDB, izi coin zombi uko ari ebyiri yaba ari USDB yaba ari BFIC ugomba kuba uzifite. Ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu ngiye kubereka ukuntu tubikuza biravu kugira ngo zize hano muri wallet, nibyo ngiye kubereka. Ariko mbere na mbere yuko ubikuza ni ukuvuga ngo ubu ngubu ugomba kuba ufiteho nibura utu BFIC uko twaba twangatungana twose tugomba kuba turiho. Icyo kintu mucyumve neza, ni ukuvuga ngo niba ukeneye BFIC ukeneye USDB wemerewe kunyandikira kuri WhatsApp
ndahabaye kugira ngo mufashe kuba wabibona. Rero uyi BFIC iyo nago bayikata, ahubwo ni kugira ngo babone ko coin yabo nabo nayo uyifiteho. Si ngombwa ngo ufite uduce tungana, niba barimo 0.0001 ariko hakaba harimo umubare bagaragaza babona ko hari coin ya BFIC ufiteho. Naho ku bindi ku bantu muri kujya kubikuza bo barasaba USDB. Izi USDB rero zigenwa nawe nyirazo, no kuvuga ngo biterwa na coin ufite. Niba uri kubikuza coin, niba uri kubikuza BRV100 nago zakatwa coin, nago zakatwa USDB zingana n'izo umuntu ugiye kubikuza BRV10. Izo zo USDB ni wowe nyiri wallet cyangwa se nyiri ku mininga ugenwa utegekwa izo ugomba gutanga bitewe ninuzana n'iki, bitewe na coin za biravu ufite. Twigire kubikura rero, no kuvuga ngo tugifungura app yacu hano home ya ziri kuri home nk'ibisanzwe. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo ukurikire video 5 kwa 5 atagira kanuna kamwe kagucika. Niyo mpamvu mbabwira ngo mugomba kuba muri tayari. Ahantu tugiye kubikurira rero, si twebwe twizera hano kuri statistique, ndakeka muri kwabona hano ku ruhande ukakanda. Rero iyo umaze gukanda hano, no kuvuga ngo hano iyi staking biraf izi ngizi zira stakinze, izi bazagenda baduhereza 1% mu minsi 100. No kuvuga ngo ni 1% mu minsi 100, buri munsi bazaba baguhereza 1% bitewe n'izo wa stakinze. Izi biraf 100 rero hari abantu twebwe tutakoze staking abenshi, mwibwira yuko zitari izanyu. Izi biraf ni izanyu zira stakinze, bazaba bagenda babaha 1-2 uko buri munsi bitewe na staking ufite hano. Noneho rero kugira ngo bikuze izo uba wemerewe kubikora, n'izi ziri kuri available reward. Ni ukuvuga ngo nureba kuri account yawe ukabona kuri available reward, izo bari bukwereke biravu ziri hano nizo uri bwemererwe kubikuza. Icyo kintu mucyumva. Ibindi byo nisha kureka kwirwa byitaho, irebera hano hano kuri available reward umenye ngo ndabikura. Ubu ngiye kubikuza biravu 33. Yes. Rero ugiye kubikuza na kindi kuntu ukora uyizira hano kuri withdrawal reward. Ndakeka muri kwabona ukakanda amount of reward baranazi kwerekeza ufiteho zose. Ushobora kuba ukeneye kubikuza dukeya cyangwa se nyeya cyangwa se zose urazandika. Ukizandika rero bahita bakwereka izo bagiye kugukata. Ni ukuvuga ngo murareba ngo bagukata 5% of amount in USDT. Ni ukuvuga ngo bagukata 5% by'ibyo ugiye kubikuza ariko muri USDB. Niyo mpamvu mubwira ngo wowe ukora mining ya biravu, vayo hano urebe withdraw izo bari gukate abariza ugura. Ugiye urebe uti wenda mfite coin 100 barankata USDB 1, mfite coin 80 barankata USDB zingana gutya, wowe arizo ugura kuko nizo ukeneye kugira ngo ukore withdraw. Icyo rero ukora urareba ko ngiye bari kunkata gaze fi ya 0.33 USDB. Izo USDB rero icyo rakora niba ziriho ndakanda withdraw. Yes, murabona ko banyandikiye ngo insufficient BFIC balance deposit BFIC. Mundacheka mubibonye, haravuze ngo deposit BFIC ni wa wallet for gas fee. Nuvuga ngo hano barasaba ko haba hari utu balance duke twa BFIC. Mucyumve icyo kintu, nituba turiho dukeya icyo ukora rero urabusabwa no kuba washyizeho iza USDB zinyizizo bazagwa ari bugukate zihwana na 5% bya USDB jezo ugiye kubikuza. Ako kantu ndakeka mumaze kukumvuga. Ngiyewe rero mbaye mberetse uburyo ki withdraw ikorwa. Ikindi rero kinzanye muri iyi video, mbibutsa yuko ngira ngo mukurikire neza 5 kwa 5. Icyo tuzanye muri iyi video kindi ni ukubereka kugira ngo mumenye uko ibintu bimeze. Ni ukuvuga ngo banyiri uyu mushinga murareba ko barerekana ko hano abantu bakoze mining yiyi coin ni abantu 16,344,044 ngaba muri kubabona bari mu bihugu 205 ku isi yose. Ako kantu ndumva muri kukagira gute, muri kukumva neza. Abo bantu nibo bakoze mining yiye biravu. Iyi biravu rero banyirayo ubundi bateganyaga yuko izava ku isoko, izajya ku isoko cyangwa se tuzarekera ku mininga mu kwa karindwi k'umwaka utaha. Ariko sibyo byagize ko byagenze, bo ntago bari bazi ko nibura coin ya miningwa n'abantu bangana gutya. Abantu 16,000,000 bo bumvaga bazamayiningwa genda nk'abantu n'ibihumbi nka 500,000, 700,000, 1,000,000 bumvaga abantu ari bakeya. Niyo mpamvu bo bakoze bayihaye igihe baravuga bati reka twebwe dusohore coin tuyishyire ku isoko tuyiha abantu mu kwa karindwi bazaye basoje kuyimayininga. Ariko birangiye mining ihagaze imbere. Ni ukuvuga ngo rero igikomba kumenya kindi, menya ko igiciro cya biravu cyo gihora gihinduka buri kwezi. Nyamuneka gerageza kubikuza bigishoboka,
ako kantu ko kagiye gusorezaho kugira ngo ukumve mberetse uburyo ki withdrawal ikorwa kuri wowe ukeneye kubikura icyo ugomba kumenya nuko ugomba kubufite utu BFIS duke na USDB ko kugira ngo ubikuze ikindi mubwira nuko biravu ubutuvugana irazamuka ejo bitazagutungura ubonye hano hariho 0 nibice 5 rero iyo nujya kubikuza waranze kubikuza ubu ngubu hakirikare uzasanga na gaze fi ukatwara inyinshi kuruta izo wakabaye utanga ubu ngubu kugira ngo ubikuze hakirikare rero abantu mukeneye BFIS na USDB mwemerwa kunyandikira inbox fite WhatsApp namba murisanga muri description y'iyi video kugira ngo mubashe kubimenya ikindi rero ugomba kumenya nuko ibi bintu kubera yuko byihuse bo bateganyaga yuko izaristingwa mu kwezi kwa karindwi kumwaka utaha bishobora kutazagezayo bitewe nuko na mining uko bagitega gasi ko byagenze murabizi imishinga myinshi itegura igihe ariko igihe hari igihe kitagenderwaho nk'ubu omega muribuka ko bavugaga yuko izaronje ngo 2024 ariko kubera gahunda zabo zagenze neza ibintu bakabona biri kwihuta yaronjinzwe mbere nayo rero biravu bitagutunga urugiye ko nabura kabona izamutse mu buryo utazi barateganyaga ko mu kwa karindwi izaba iri ku idolari rimwe cyangwa se amadolari abiri mu kwa karindwi ko mwaka utaha ariko ubu ngubu bitagutunga urugiye ko nakabona muri uku kwa 11 kugiye kuza cyangwa se kwa 12 ihise ijya ku madolari abiri cyagiye bihaye mu kwa 8 nacyo kikaza mbere ubwo rero wowe wakoze mining ya biravu waba ufite coin ebyiri waba ufite imwe gerageza uzibikuze zive hano muri wallet cyangwa se zive muri app ya mining ubu tuvugane iyo udakoze withdraw izi coin ziba zikiri muri mining cyangwa se muri app ya mining icyo kintu mujye mucyumva ariko iyo wamaze gukora withdraw yawe uza hano kuri wallet yes uza hano kuri wallet nkuko muhabona ukahakanda ukazisanga hano biravu zero ukabona harimo coin zawe wakoze mining icyo ukora rero gerageza uzirikane ko wabikoze neza kuko biravu igiye kuzamuka ikindi kintu ugomba kumenya wenda nsoza video kunyango nsoze biravu yari bufite listing biravu yari buristingwe yari yatangiye ku listingwa murebuka nko mu kwezi kwa gatatu I think niba mbyibuka neza mu kwezi kwa gatatu iyi biravu yari iri kuri exchange bita exchange on murayibona hano ngende nyifitemo iyi exchange on rero ikimara kugeraho abantu benshi kubera bari baratangiye gukora mining ari benshi batangiye kuyigurishaho banyirayo babonye kuba batangiye kubona ko abakiriya batangiye kuba bakeya abantu bari kuzigurisha zigifite agaciro gakeya babona ko izamanuka bahita bayikuraho kuri ya exchanger bahita banabuza abantu kongera gukiriya account kuri iyo exchanger nukuvuga ngo iyi exchanger ya exchange on ntabwo wajya ngo ukoreho account ngo bikunde icyo kintu mujye mucyumva ubwo rero nyine banyirayo bo ni mu bwego kugira ngo coin yabo igire security cyangwa se igire imbaraga ibone price igiciro cyayo kijye kizamuka nkuko bo babyifuza ubwo rero ndabashimiye cyane mwabashije gukurikira iyi video kora subscribe niba utarayikora icyo ngusezeranya nuko amakuru yose aba hari withdraw nizere ko mwese mumaze kubona ukuntu ikorwa ndakeka mwese mwabibonye mu buryo bushoboka bwa ariko bwose ikindi gerageza ubikuze coin zawe hakirikare nicyo kintu nashaka kubabwira ibindi byose byo ubu none ntago wabara ngo main net iri mu mwaka utaha kuko ibintu biri kwihuta cyane wajya gukora konije na mbere ibintu byo kuvuga ngo price yayo izazamuka cyane ngo mu mwaka utaha ntago ariko nakubwira kuko ushobora kujya gukora konije zamutse muri kino gihe cyubu ngubu none aho utuvugana ubwo rero ndabashimiye cyane mu mabashe gukurikira iyi video kora subscribe niba utarayikora kora share kuri bagenzi bawe babone uko ibyo withdraw ikorwa ubundi ibindi tuzahurire mu yindi video mu kumenya ubundi buryo bwo biravu yabikoreshwamo cyangwa se ibaye na listingwe n'andi makuru yayo yabonekaho mashya tuzayabagezaho ibe byiza kuri mwese mwakoze subscribe kuri channel All Mining Update ciao ciao.